Murakoze nitwa Mukeshimana Dominico mfite umugore n'abana batanu nkabaye intambara yarabaye ifite imyaka 21 ariko mu by'ukuri njyewe nari umwana ukiri mutoya ubundi byabaye cyane cyane twabitewe n'ababyeyi nubwo na leta y'ubumwe yaje gushimangira kuko mu by'ukuri igihe cyose twabaga tukiri batoya ababyeyi bacu baratubwiraga ati umwanzi ni umututsi ubwo ngubwo ibyo bintu turabikurana noneho haje kuza intambara kubera na cya kintu ababyeyi bari baradushyizemo ubwo ngubwo bituma twinjira mu ntambara atari ukuvuga ngo ni leta ibiduhahe ibiduhatiye ahubwo twinjiye mu ntambara kubera bya bintu ababyeyi bari baradushyizemo rwose nkabashishikariza nk'abana batoya rwose ubu ngubu hariho icyizere cyiza n'ababyeyi b'iki gihe ni beza n'uwashaka kukuyobya uwo mwana nawe wareba kure noneho ngiye ubwo intambara yabaye mfite 21 nabashije kuba narindi kuri bariyeri y'ahantu bita Rugenda bari amamodoka yajyaga azamuka avuye mu ngororero akagera kuri iyo bariyeri akavuga ati tugiye Kabgayi niho habungiye abantu b'Abatutsi ari abize ari n'abagabo bafite imbaraga tujye kubagana tubice ubwo ngubwo nabaga ndi kuri iyo bariyeri rwose narabirebaga ubwo ngubwo bakagenda bakabapakira bakabazana bamwe bakabicira hariya ku cyoma bita ku kiraro bakabaraka mu ruzi abandi bakabajyana mu ngororero bakagenda bakabica nanjye ubwo nagize uruhare muri jenoside narayikoze ubwo ngubwo intambara irangiye nahise nihisha nagiye mara mu mwobo imyaka 4 muri uriya musozi wa Ndiza ngeze aho mbona ubwo buzima naho buzangeza mpitamo kujya kwiyahura kuko nahigwaga n'ubutabera ubwo ngubwo ndagenda niyahuye mu ruzi inshuro 10 narikiza amabuye mu ishakete nibira ariko sinzi ubwo ndavuga ati amazi ashobora kutanyica none ubu ikintu nakoresha wakurira amashanyarazi ndagenda nurira amashanyarazi ngera aho ngera ku rusinga nsanga umuriro wabuze nirirwa mu ipoto y'amashanyarazi ngira ngo ndebe ko umuriro waza unyice mara n'iminota 30 kuko nari mfite isaha ngo ndebe igihe mpfira iminota 30 ishize ndavuga ati ariko ubu ngubu imana ishobora kuba ishaka ko napfa ikaba ari ikintu yaneganyirije ubwo ndagenda mfata icyemezo ubantu nakoreye icyaha ngenda mbishyiriye mvuga ati banyoshye icyo bashaka dore aho niyahuriye ibyo nakoze byose byaranyobeye ubwo ngezeyo ku muntu nari narakoreye icyaha arambwira ati urumva uri tayari kumbwiza ukuri rwose ndavuga ati ndi tayari kukubwiza ukuri kuko ibyo nagerageje byose byarapfanye ubwo ngubwo nahise fata gahunda yo kumubwira abantu bose twakoranye ibyaha arambwira ati ubwo rero kuva umbwije ukuri ngiye kugenda mbwira abayobozi sibagufunge ahubwo uzavugisha ukuri muri gacaca ubwo ngubwo ndakomeza mbaho ngaho ariko abantu banyanga byahatari kuko bavugaga ko nzabavuga noneho bavugaga ko nzabavuga muri mu byaha twakoranye muri jenoside mbo ubwo ngubwo igihe kiragera cya gacaca magara nk'amaguru yombi ndavuga ati uzi ko twakoranye icyaha niyumva nibabariye nabamenye ko ndamubabarira ubwo abantu bose ndabavuga amakuru ndayatanga kuko ninjye watanze amakuru aho ngaho muri uwo murenge mbivuga neza uko biri ubwo ngubwo igihe kiragera njya gufungwa noneho ngeze muri gereza icyantangaje nasanzemo abantu banangiye umutima bavuga ngo bavuze ibyo bakoze ngo bahita bapfa ngo biritwa no kubyihorera ubwo nakomeje akazi ko kubigisha abari muri gereza bamwe rwose mbasha kubakuramo umutima wari warananje batangira kwirega basanga ariko ati nyamara nubwo muvuga ko mubivuze mwapfa hari ibintu nakoze byinshi birenze ibyo mwakoze ariko reba nje gufungwa kandi n'imyaka 7 nzafungwa ninyirangize nzagenda mpinduka umunyarwanda ubwo igihe cya tije kiba kirageze kimaze kugera ubwo ngubwo ndagenda njya gukora tije ngeze mu murenge wacu ndavuga ati sinshaka gukorera tije mu murenge wacu nazongera gukora ikintu cyitwa icyaha bakansubiza muri gereza ubwo natwe taransiferi banjyana ku mupaka w'u Rwanda n'u Buganda niho nakoreye tije ubu ngubwo ndangije tije y'imyaka 4 noneho ikibazo noneho nageze ngeze mu rugo nabonye nazi gusoma no kwandika kandi numvaga nyine gukorera igihugu ku buryo ahariho hose ishobora kuvuga ko bibaye na ngombwa mbonye n'umuntu ushaka kugambanira igihugu nanjye nanakitangira ndavuga ati ntago nakora ako kazi nazi gusoma no kwandika mpita mbwira umugore wanjye ubu ngubu
jewe ngiye kureba ukuntu najya nguza amafaranga muri sako mujyane ku mudugudu mu kitenya gutangira primaire. Ubu ngubu ukumura amagaza ahangaha, ubu niga mu mwaka wa kane, nigana n'umukobwa wanjye w'imfura ubutegeze mu mwaka wa kane primaire. Mu by'ukuri ubwo ngubwo none ngarutse inyuma gatoya, ni ukuvuga ko abantu nakoreye ibyaha tubanye neza ni nabo babyariye abana muri batisimu. Rwose komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge ndayishimira kuko yakomeje kutuba hafi nk'abanyarwanda, rwose bituma tugaruramo icyizere. Ubu ngubu rwose ntagihe ngubu ndandika, n'ubu mbonye umugizi wa nabi ufite telefoni ntahita telefona polisi igahita iza ikamukacira, kuko ko byagenda kose. Ubu ngubu niyemeje gukorera igihugu nk'abashima leta y'ubumwe itarobanura ku butoni. Murakoze. Abankomoka muri aka kagari ka Remera, umudugudu wa Muriro, umurenge wa Gasaka, hahoze ari komine Nyamagabe, muri serire ya Muriro, muri sekiteri ya Remera. Mbere y'uko ngira icyo mvuga, ndabanza gusaba imbabazi abanyarwanda bose, leta y'u Rwanda, by'umwihariko abarokotse Jenoside. Kuko ubundi ku bwanjye numvaga nta jambo nari nkwiye kugira bitewe n'amahano nakoreye ubwoko bw'Abatutsi kandi twari Abanyarwanda kimwe. Nkaba rero nsabye imbabazi Abanyarwanda bose by'umwihariko n'abo navukije, ababo bakaba barabaye imfubyi n'abapfakazi. Ku bw'ibyo rero jyewe muri 1994 nari urubyiruko, kuko nari mfite imyaka 33. Mbere y'uko ntangira kuvuga ibya 1994, ndavuga amateka mabi twagiye twigishwa mu mashuri. Mu mashuri bafataga abana b'Abahutu bakabahagurutsa bakabashyira ukwabo, ab'Abatutsi bakabashyira ukwabo. Icyo cyari ikibazo hagati yacu nk'abana b'u Rwanda, kuko twabonaga tutari bamwe. Urumva icyo yari imbuto mbi yabibwaga mu bana b'u Rwanda. Nyuma Jenoside itaraba, twabanaga n'abaturanyi bacu b'Abatutsi neza, twarashyingiranaga, twajyanaga gupagasa gutembera, twarahingiranaga, mbega ibyabaga byose twabaga turi kumwe, urwaye tugafatanya kumuheka. Ariko 1999 igeze, murazi ko leta ya Habyarimana yangaga ko impunzi zahunze 59 zagaruka iwabo mu gihugu. Habyarimana we ubwe yarivugiraga kuri radiyo ati ikirahure cyuzuye amazi ntawashyira amande kuko yameneka. Abari impunzi nabo ntibari bishimiye kuba inyuma y'igihugu aho batagira ijambo kandi bafite igihugu bavutse. Baje bashaka nabo kuza mu gihugu cyabo, twahawe izindi nyigisho zitari nziza, ubwo bahabwaga izina ry'inyenzi kandi ari abantu kimwe natwe, ari Abanyarwanda kimwe natwe. Nyuma twaje kubwirwa ngo tuteme ibihuru, ariko ntabwo ari ibihuru byavugwaga, ahubwo havugwaga b'Abatutsi duturanye nabo, bamwe twafatanyaga twasangiraga. 1994 igeze, bati
indege ya Habyarimana irahanutse inyenzi ziramurashe ariko kwari ugukoma imbarutso ntabwo ari uko Habyarimana yarapfuye bya bindi byari mu mitima bimwe twonkejwe turi bato byarahagurutse Abatutsi bafashe inzira bahunga bajyariya ku mashuri kwa padi natwe twasigaye mu ngo iwacu bukeye ku itariki ya munani nari ku isantirali ya Mukabezi nibwo perefe bukibaruta labureni kapiteni Sebuhura burugumesitiri Semakwavu suriyetona Abayisenga Janvier na suriyetona Senyoni baje badusangaho twari kumwe n'umugabo bitaga Karangwa ari Gerefiye mu rukiko rwa kanto ya Nyamagabe n'uwo bitaga Havuga Frodoari wari suprefe bajya ahantu mu gikari kwa Habimana mu nzu yari hari bakorana akanama basohotse badusanze hamwe hanze bahita batubwira ngo mushyireho bariyeri hano mu Kabezi twahise dushyiraho bariyeri Abatutsi barazaga bagatambuka hashize iminsi itarenze ibiri baragarutse bati muzi n'ibindi Abatutsi murambi bagwiriye kandi ubwo bagwiriye bazaza kubica mwumve nawe badushyizemo undi mutima mubi ubwo ntihagire ubacaho uzajya anyura hano mujye mumusaba irangamuntu uwo musanze ari umututsi mumwice kandi utabyubahiriza nawe yicwa ntitwigeze twibuka ko ba bantu ari Abanyarwanda bagenzi bacu konsibererimo ahubwo twihutiye gushyira mu bikorwa ibyo tubwiye tuyoboka buhumye ubwo uwahageraga wese twamwakaga irangamuntu uwo dusanze ari umututsi tukamwica hari ikiroba cyari hafi ku nzu y'uwitwa Garufonsi yari itaratahwa niho batweretse ngo imirambo tujye tuyiro ubwo igikuba kiracika mu gihugu cyacu kiracika muri prefegitura ya Gikongoro kiracika muri komine ya Nyamagabe muri segiteri ya Remera muri icyo gihe ndibuka uruhare rwanjye kuko sinshobora kurwibagirwa kandi nta wundi naru ndaho mukabeza kuri iyo bariyeri nahikiye abantu batatu ibyo ndabyibuka bikambabaza kuko abo nishe bari bene wacu bari Abanyarwanda nkanjye twarafatanyaga mu mirimo yose nyuma ku itariki ya 18 z'ukwa kane 1994 twagabye igitero hani murambi ku mpunzi z'Abatutsi zari zahungiye kuri uwo munsi batubwiraga ko turi buhabwe abajepe bakaza kudufasha kwikiza umunzi z'Abatutsi abajepe ntibabonetse batabonetse baratubwiye ngo mukate musubire ariko twari twambaye sinye mu ruhanga y'ikirere cy'ingabo kugira ngo uwo tuza guhura wese atayambaye tumenye ko ari umututsi tumwice ubwo mugambi w'uwo munsi ntiwagezweho utagezweho nk'uko mugenzi wanjye yabivuze uwitwa Karangwa David na Havuga Frodoari bahise baca amazi yazaga hano aho impunzi zari ziri
kugira ngo batongera kubona amazi bifashije. Iyo zamanukaga zigiye hasi aho kuvoma uruna ikinamba kato itembi hari amaruru ku misozi twarayavuzaga bakiruka ntayo bajyanye bakagaruka. Kuri 20 mu ijoro ryaho ubwo bari bararitse abantu bo kuza kwica impunzi z'Abatutsi zari hani murambi. Amamodoka yaratundaga abavuye Kinyamakara baje bazanye na burugumesitiri Munyaneza Sharire. Abavuye imudasomwa bari kumwe na burugumesitiri Ntiziryayo Emmanuel. Natwe abinyamagabe twari kumwe na burugumesitiri Semakwafu Felicien. Twari kumwe n'abajandaru. Twari kumwe na perefe. Ubwo baraje abantu bagenda birunda ari haruguru mu gatyazo abandi ari ya mwironderi burira bujya gucya mu gihe cya saa cyenda baratumanuye turaza twinjira maha batubwira kugota turagota nabo batangira kurasa bukeye kurasa basa naho babihagaritse tutairana nabo amabuye kumabuye baratuganze batuganje dusubira inyuma bati wongera gusubira inyuma mu mwice ahubwo kubatera mukabatera namwe nimusubiye mujye mwizibugira mubasatira mubenge nuko byagenze utangira kwizibugira yo badutera twe nituye basubize tugeze hafi yabo bamwe bimbunda babashyizemo bararashe abamagrenade bateramo ndabyibuka hari mugenzi wanjye mubo twari twazanye yari umuserire muri serire ya muriro yitwaga Saruhara Celestine yaje kugwa ahangaha bateye grenade irapfuba yihuta kuyitora agira ngo nibuye kandi yari itewe na zanterahamwe twari kumwe ayiteruye ngo nabayite atere ibi iramuturikanye iramushwanyukana ahita agwanga. Uwo munsi umurambo we twarawambukanye tuwujyana iwe ujya gushyingurwa. Ariko tukiri aho ngaho abageragezaga ngo basimbuke bacike bagwaga mu mitego yacu tukabikisha amahiri imihoro inkota amacumu n'ibindi. Abantu bari bari hejuru hariya ya etaje bari bahungiye bamanuweyo n'amasasu. Ubwo ntibyaciriyeho hari abari ku kigeme abari ku kigeme bari abarwayi batari biciweyo babazanye hano tuza dufite umugambi wo kuza kubica ku bwa kakamenyero. Twageze abajandarume babarinze bataba abantu ntimubakoraho twabahawe n'ubuyobozi nibuza muze mubabusabe nta kibazo. Twategereje b'abayobozi tubategereza kuri bariyeri baje turababwira ati bariya abantu nabo mwabazanye ngo tubice baratubwiye ngo bariya abantu bo ntabwo bicwa ahubwo tuzabereka komisiyo y'amahanga tuvuge ko atari genocide ahubwo ari ubwoko bw'abanyarwanda bwasubiranyemo. Ubugabo ntibishwe twahise rero tubona ko dutsinzwe dufata umugambi wo kujya i Kongo twarahunze tujya muri Kongo. Tugeze i Kongo nabwo twajyaga kwitoza ngo tugaruke gusuhuza umugambi twari dufite ariko ntabwo Imana yabyemeye. Amakamba asenyutse twarirukanse bamwe ndetse ntange nagarukiye muri Angola. Numvaga ko ntazagaruka mu Rwanda kuko ibyo nari nakoze numvaga ntashaka ko mpagera ngo mbiryozwe ariko nahise ngaruka mu buryo ntazi
ndegiranzana ngeze Kanombe nagiye kwibona mbona ndi hano kwivu nari mfite ubwoba nabonaga umututsi nkihishe nkubi ku mutwe kubw'ipfunwe ry'ibyo nakoze ariko ndashima Leta y'u Rwanda ntabwo yafashe abantu twari duhungutse maze ngo iduhembe igihembo cyo kutwica kandi dore ko twamwe twari twagiye twishe ahubwo badushyize mu magereza barahadusanga baratwigisha batwigisha gusaba imbabazi dufata umugambi wo gusaba imbabazi imbabazi baraziduha niyo mpamvu mubona mpagaza ndi kuvugana namwe nta maroza nambaye ni ukubwo bwa Leta y'ubumwe bw'Abanyarwanda igira urukundo ikunda Abanyarwanda bayo rusange itarobanuye ku moko sinasoza ntagize icyo mbwira urubyiruko ntuza aha ngaha nangira nababwiye ko nijabitse muri jenoside nkica abavandimwe banjye ndurubyiruko mfite imyaka 35 ubu ngubu mfite 55 ndagira ngo mbabwire nyabu ntihazagira uboshya ngo mwicane ngo mwice abavandimwe banyu mugendeye ku ngengabitekerezo y'amoko rwose icyo mbasabyeho imbabazi ntimuzagikora muzajye mugira urukundo mujye mukundana mufatanye kubaka kubake u Rwanda rwacu kuko turi abanyarwanda abatuyoboye muri ya jenoside bamwe babitwigishije bafashe indege bigira mu mahanga nitwe twagarutse kubibazwa niyo basabye amahanga ngo abagarure abohereze abakingira ikibaho ndabinginze rero rwose mureke tube abanyarwanda twubake ndi umunyarwanda dufatanyirize hamwe twubake igihugu cyacu nk'ubu nari nzi ko ntababarirwa n'umuntu witwa umututsi niciye umuryango namazeho abi ariko barambabariye ikindi hari ishyirahamwe dufite ry'ubumwe n'ubwiyunge rishingiye muri komisiyo y'ubutabera n'amahoro muri kiliziya gatolika rikorera muri santarari ya Bugarura mu kagari ka Gashiha mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Nyamagabe mu ntara y'Amajyepfo bangiriye icyizere bangira perezida wabo ni jyewe nyobora iryo shyirahamwe ryitwa Kuzuza abarokotse bari mu iryo tsinda ni 19 abemeye turi 5 twari 15 muri twe basubira kurangiza ibihano simbura gifungo kuko bari batarakirangiza ariko bangiriye icyo cyizere bamize mbabazi nanjye ndazakira kandi ndazishima ntabwo rero nasoza nabwiye abantu bakuru nabanje urubyiruko rwose aho twicaye iwacu hamwe turi ku mashyiga bamwe bafite ababo bagifunze bamwe bafite ababo bari muri TV mwirinde kubwira abana banyu ko base barengana ahubwo niba muzi ko ise yari yakoze ibyaha umubwire ati mwana iso yagize nabi yishe abanyarwanda yica abatutsi kandi bari bamwe baronse rimwe nicyo kimubesheje hari ibyo ntimuzabikora bizatuma yandi umunyarwanda yacu igera ku ntego yayo murakoze imana ibahe umugisha